abakubitwa n'uburwayi, abakubitwa n'amagambo, abakubitwa n'ubuzima, abakubitwa n'abo mwashatse, abakubitwa n'abo mwibyariye, abakubitirwa mu kazi aho mukorera, abakubitwa na korona. Mureke mbabwire, ibibando n'ibiboko ni byinshi, ariko nje kubabwira ngo nimukomere. Abakubitwa, ntabwo ari wowe wenyine wakubiswe, uri gukubitwa mu buryo bundi. Yesu nawe yarakubiswe. Hari itarimo igi ivuga ngo twarakubiswe, mwarahondaguwe. Ntabwo rero mwakubiswe mwenyine, ntabwo mwahondaguwe mwenyine. Yesu ngo baramukubita pe, baramukubita. Araho agakuye, wagahuye n'akago kagira ngo ibihembo birangirira ku birayi, ibihembo birangirira ku mashuri, ibihembo birangirira ku bagabo no ku bagore, mu kurongora no kurongorwa. Ntabwo ariho birangirira. Hari undi mu Yesu we, hari undi mudugudu utarengerwa, hari umudugudu utarengerwa, hari umudugudu utabamo korona COVID-19, hari umudugudu utabamo abagome, hari umudugudu, hari undi mudugudu, hari undi mudugudu. Turebe ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana mu bice 19 umurongo waho wa 18. Bamubambanaho n'abandi babiri hirya no hino Yesu ari hagati. Pilato yandika urwandiko arukira ku musaraba, yanditse rwanditswe ngo Yesu w'i Nazareti umwami w'Abayuda. Urwo rwandiko benshi mu Bayuda bararusoma, kuko ahantu babambye Yesu hari bugufi bw'umurwa, kandi rwari rwanditse mu Ruheburayo no mu Ruroma no mu Rugiriki. Nuko abatambyi bakuru b'Abayuda babwira Pilato bati, ntiwandike ngo umwami w'Abayuda, ahubwo wandike uti Yesu yiyise umwami w'Abayuda. Pilato arabasubiza ati, icyo nanditse nacyanditse. Reka turebe na hano muri Yohana ibice byaho 18 umurongo waho wa 35. Pilato aramusubiza ati, uragira ngo ndi Umuyuda? Ubwoko bwanyu n'abatambyi bakuru ni bo bakunzaniye, wakoze iki? Ibaze cyakora muragashoboye. Iri jambo riteye ubwoba. Bene wanyu b'Abayuda n'abatambyi ni bo bakunzaniye, si byo? Njya mbabwira ngo intwaro ni bene wacu bazibitse, se nta wundi uzakugirira nabi. Aka kanya ndifuza kubabwira ijambo rivuga ngo icyo yanditse yaracyanditse, kandi ntago yakoresheje ikaramu y'igiti, ahubwo yakoresheje iy'icyuma. Iy'igiti bashobora gufata gome bakayisiba, bagasiba. Iy'igiti murayizi, ariko iy'icyuma ndakubwiye ngo nta muntu wasiba ikaramu y'icyuma. Imana nihabwe umugisha. Ubwo rero ubu butumwa n'iyi mesaje niyo shaka kubwira abantu bari bafite ibintu byinshi bitandukanye. Dufite abantu bagiye bagwa bagushwa na bagenzi babo, hari abantu baguye bava mu kuririmba, hari abaguye bahagarika umurimo w'ubupasiteri n'ubushumba, hari abantu bavuye mu madini bajya mu yandi bahuye n'akaga basubira iyo baturutse, hari abantu bavuye mu byaha byinshi bitandukanye bageze mu rusengero bacakirana na bene wacu baba baraguye, hari abantu bagiye mu rusengero bahurirayo n'amahwa bahanda baba bivuyemo. Nagira ngo mbabwire ngo ntimwabaye intwari, mwabaye ikigwari, kuko urebye ukuntu Yesu Pilato yamushubije birababaje. Yaramubwiye ati, wakoze iki? Ko bene wanyu b'Abayuda ari bo bakunzaniye. Sawa rero, bishatse kuvuga ngo ushobora kutagira ikibazo mu mudugudu no mu kagari no mu murenge no mu gihugu ukakigira muri bene wanyu, kandi uko niko kuri. Nk'ubu njyewe nihereyeho, nta muntu utari mwene wacu tujya tugirana ikibazo, kandi koko nibyo. Yesu rero ni bene wabo b'Abayuda, ni bene wabo b'abatambyi, ni bene wabo. Umwami do ajya no kumubamba, ajya kumutanga, yarabanje arakaraba ngo barashega abantu, hari igihe bashega ngo barashega, ariko arangije aravuga ngo amaraso yawe ntambarweho. Bati twebwe natubarweho, kandi burya reka mbabwire azababarwaho. Hanyuma Imana nidutabare, nashaka nga ngendere ijambo rivuga ngo icyo yanditse yaracyanditse. Bagiye kurega Yesu rero,
bati uyu muntu yishyize hejuru aricara ngo urusengero yarusenya mu minsi itatu akaba ararwubatse yigize umwami yigize mesiya hanyuma rero bajya kumuteranya ku mwami Pilato kwa Pilato bari bazi ko bagiye kumuteranya n'umwami ngo kuko haje umusimbura ntiyagira ubutiku n'ubusutwa nk'ubwabo w'abandi ariko ngo Imana igenderera umugore we arangije ngo ararota reka mbabwire umuntu utarota ntiyerekwe uzaba inaha gute umuntu utarota umuntu uterekwa wenda kwerekwa reka tubireka nibura wagize n'inzozi umwamara umugore w'umwami ngo ararota ahamagara umugabo we mu gitondo ngo arangije aramubwira ati uwo muntu ntumukoreho kubera ko ari umwere sha mbega hari ibintu njye bijya bimbabaza uzi kugira ngo umugore w'umwami arote ariko abatambyi n'abayuda babure n'inzozi mbega ibintu bibabaje we mbega kuburira imana mu bakirisi tukayibonera mu bapfumu mbega kuburira umugisha mu rusengero ukajya kuwushakira mu barozi mbega kubura amasengesho yo gusaba ubucuruzi ukajya gushaka utwuminjira ku iduka ryawe birababaje vuga ngo biteye n'agahinda hari aho umugore w'umwami yakagize inzozi bene wabo na Yesu b'abayuda n'abatambyi ntibanarote ngo barebe kuwo bari guhohotera ari umunyabibazo reka mbabwire hari ikintu njye cyantangaje hari abantu benshi bajya bakurikira nivuga butumwa ryanjye umuntu akanyihamagarira akambwira ati reka da njyewe sinsenga naba nkubeshye sindi umukirisitu ndi umunyabyaha akambwiza ukuri atariko mama sharire naragukunze ivuga butumwa ryawe ndaryemera ibazo kugira ngo umusinza nyemere yemere ku mwuka w'Imana uba muri nge ariko nibigera muri bene wacu avuga turi amugore yaturutse vuga ngo birababaje Imana idutabare Pilato ngo yarebye ukuntu bashega abayuda areba ukuntu abatambyi basheze n'abanditsi ngo abitegereje ngo babonamo ishyari buryo uri umunyeshyari uragaragara ngo babonamo ishyari si bimwe nahoraga mbigisha bari bafite ishyari aho yatambukaga abantu bamwirukagaho bati dore wa mugabo sho bundi yazuye umuntu dore wa mugabo aratambutse kugira ngo abakize ariko ngo bitegereje ngo abona n'umwuka w'ishyari mureke mbabwire ngo bakajya bamubwira ngo nabambwe umwami ati se turamubamba kuri dosiye nzandike uko yazize iki nabambwe ati none se ni nabambwe kuri raporo nzatanga nubwo yari umwami ariko agomba gukora ibintu bisobanutse ati nabambwe ngo arebye ukuntu bashega ha arangije arakaraba ati wa mugabo we nimba ko kusenge kurengera arakaraba ati do ndakarabye nkarabiye imbere yabo ariko ngo barashega bavugira rimwe ngo amaraso yatugeho burya nagira ngo mbabwire ngo iyo muri guhiga abantu b'Imana muba mumaze kwisiga amaraso yabo mani turengere mureke mbabwire nugambanira umuntu w'Imana ubukarabya amaraso ye azaguha madore nkubwiye ku manywa y'ihangu nutangira guhiga umuntu w'Imana ya Isiraheli ukamugenza amaraso ye ubuyisize dore benshi mugendana mwakarabya amaraso y'abera mukaraba amaraso y'abakiranutsi burya nubatera amarira ujye umenya ko yakarabye nubagirira nabi bakaboroga ujye umenya ko wayakarabye nubahemukira ujye umenya ko reka mbabwire benshi mwakarabya amaraso y'abera mwisiga amaraso y'abera n'Imana y'ibitegereje ibona mwara yakarabye kandi kuvuga ngo azaguhama n'ubundi bamwe yarabahamye nubwo mujya muhora n'ibyago mukabeshyera shitani dore ko atagira aho arega ariko burya afite urukiko rwa murenganuro yabarega kuko ari jye mumubeshyera muri kuzira amaraso yabahamye y'abakirisitu y'abakozi b'Imana mugenda muhemukira nureba umuntu w'Imana yabo birimo neza n'ubirimo nabi kuko ntiwamenya kubavangura ujya wubaha umuntu w'Imana nashaka batazi kuyandika izina nashaka bameza ate nuba n'umuntu w'Imana uzirinde kumuramburiraho ikiganza cyangwa ururimi kuko amaraso yabera arahama yarabahamye kubera kubagambanira yarabahamye kubera kubagenza no kubagirira nabi mujye mwitonda mwitware neza ku bakozi b'Imana mutazabemba kubera bo hanyuma rero
ngo batangira kuvuga ngo amaraso ye azaduhame. Barashega bamugerekaho ibyaha, bashaka kumuteranya n'umwami ngo yigize umwami. Yayishyizeho ngo ni Imana, maze ngo si ukumuzunguriza umutwe ngo si no kumushinyagurira. Ngo amaze kureba ukuntu bikomeye n'uko bimeze, aravuga ati "Data, iki gikombe nimba mbese bishobotse kindenge." Ariko ngo arangije avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo ariko bibuka ushaka. Nje kukubwira ngo ntibikabe uko abantu bashaka ku buzima bwawe, kandi ntibikabe ko uko ubishaka, ntibikabe uko umubiri wawe ubishatse, ntibikabe uko abantu babishaka. Bizajye biba uko Imana ibishaka, bijye biba uko Imana ibishaka naho byaba bisharira, bijye biba uko Imana ibishaka naho byaba bitugoye, bijye biba uko Imana ibishaka naho byaba bituremereye, bijye biba uko Imana ibishatse. Najya ngo nkubwire ngo mu buzima bwawe bwa buri munsi ujye ubwira Imana ngo bibe uko ushaka, ntibikabe uko ushaka. Ubushake bwacu ntago butugeza ku ntego y'Imana. Ubushake bwacu nubwo kutugwisha mu nzira, ubushake bwacu nubwo kuturuha mu mitego y'imishibuka, ubushake bwacu nubwo kukwitwica no kuturimbura, ubushake bwacu bugarukira hafi. Ariko ndakwinginze ngo ntukabe uko ushaka, haleluya, ahubwo ujye uzajya ubaho uko Imana ishaka. Yesu rero ngo bamuzungurije umutwe, ngo batangira kumushinyagurira, ngo bagatangira kujya bamurebera ku musaraba, ngo bakavuga bate ati none se nawe se ari marataka ati none se koko gaho nimumbwire hanyuma umuntu wavugaga ngo yasenya urusengero akarwubaka mu minsi itatu nawe yimanitse hariya buriya byakunda. Ngo baramushinyagurira, bamuzunguriza umutwe, bamwambika akabindo, mureke mbabwire. Barangije ngo bamwambika ikamba ry'amahwa, bamukoreraho ubufindo, ngo bamwambura imyenda ye, ngo bayikoreraho ikintu bita ubufindo. Mureke mbabwire, ngo baramukubita. Abakubitwa haleluya, abakubitwa haleluya. Najyaga mbwira abantu mu rusengero nti abakubitwa haleluya akaburunyikiriza, ariko burya nta udakubitwa uvuga, ahubwo ngo buri wese akubitwa izi inkoni. Oya, ahubwo nyine wakubona se usekana yagira ngo we ntukubitwa. Iminyafu dukubitwa simwe, ariko icyo nzi ko nuko nta muntu udakubitwa. Reka nkubwire, udakubitwa n'inzara arakubitwa n'amavuta ari kurya. Hari igihe urya amavuta akakubwira, hari igihe ugira uburwayi bukakubwira ngo ntuzongere kurya amavuta, ntuzongere kurya umunyu, ntuzongere kunywa isukari. Reka nkubwire, uzi kugira ubushobozi bwo kugura isukari nk'umufuka, ariko indwara ikagutegeka ngo ujye unywa icyayi, umva wa mana yanjye we, dore iyo ngeze ahandi akubwira ngo uzampe ibiryo n'inda yo kubirya, ni ugukubitwa. Hari umuntu ubaho agakubitwa n'inzara, ariko nawe ugakubitwa n'ibiryo. Umuntu ashobora gukubitwa no kutabyara, ariko nawe ugakubitwa n'uko wabyaye. Ushobora gukubitwa n'uko wibana, ariko nawe ugakubitwa n'uko ufite umugabo. Ushobora gukubitwa mu bukode, ariko nawe ugakubitwa kuko unayifite. Nta hantu hatabikibando. Sinabibabwiye se ko nta gahinda k'agasirimu kabaho, nta n'akaviyayipi kabaho, uduhinda twose ari uduhinda. Abakubitwa n'ubushomeri, haleluya, ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Abakubitwa n'uburwayi budakira, uzi iyo muganga yakuvuye akanakurambirwa, yarangiza akakubwira ngo genda uryame mu rugo utegereze akazaza, ugakubitwa n'uburwayi utabuze ubushobozi bwo kwivuza, bakohereje no mu cye gihugu wajyayo, ariko bakakubwira ngo ntanaho wajya kwivuriza ngo bikunde. Abakubitwa n'uburwayi, abakubitwa n'amagambo, abakubitwa n'ubuzima, abakubitwa n'abo mwashatse, abakubitwa n'abo mwibyariye, abakubitirwa mu kazi aho mukorera, abakubitwa na korona. Mureke mbabwire, ibibando n'ibiboko ni byinshi, ariko nje kubabwira ngo nimukomere. Abakubitwa ntabwo ari wowe wenyine wakubiswe, uri gukubitwa mu buryo bundi. Yesu nawe yarakubiswe. Hari itarimo igi ivuga ngo twarakubiswe, mwarahondaguwe. Ntabwo rero mwakubiswe mwenyine, ntabwo mwahondaguwe we mwenyine. Yesu ngo baramukubita pe, baramukubita Yesu.
ariko akihangana, baramukubita, baramukubita, baramushinyagurira, bamwambura imyenda ye, bamufindiraho. Ariko dore ikintu nakundiye uyu mwami, nuko bamukubita. Haleluya, bamukubita, sifa kwa Mungu, bamukubita. Ntago yigeze arambika hasi misiyo ye kugira ngo areke kuducungura. Haleluya, baramukubitaga, agahita abona mama Sharene ku neza akizwa, bamukubita, agahita kureba nawe, bakamukubita, akababonye abagabo bazakizwa, bakamukubita, agahita abona itorero, baramukubitaga, agahita abona gutabarwa kwaryo, bamukubita, akabona abavugabutumwa bazavamo, bamukubita, akabona abashumba, baramukubitaga, akabona amakorari ari kuri. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, mureke mbabwire, baramukubitaga, akabona abaririmbyi bamukubita, agahita abona abadiyakoni baramukubitaga, akabona itorero bamukubita, akabona amatorero bamukubita, akabona mu bihugu abantu bari kubwiriza ubutumwa bamukubita, akabona ivugabutumwa riri kwamamara bamukubita, akabona abantu ya maraso ye yuhagiye abasore babaye abarokore bamukubita, akabona abakobwa babaye mu itorero. Haleluya, hanyuma ntiyumva inkoni ahubwo akajya areba ibizava muri za nkoni, ibiri kuva mu kumena amaraso, ibiri kuva mu gutanyagurizwa umubiri, nibyo yarebaga. Ndashaka kubwira abareba hafi ngo hari ahandi hantu turimo turajya. Hanyuma wowe yuhondaga ureba iki? Iyo uri gukubitwa n'ibibazo, uri gukubitwa n'intambara, uri gukubitwa n'ibigukomereye, uri gukubitwa n'ibyago, ukubitwa n'amakuba, mu nkono ufite, mu kaga no mu bibazo, ureba iki? Haleluya, mureke mbabwire, ndashaka kubwira abantu bareba hafi. Mubona Kigali icanye amatara mukagira ngo ijuru niho ryimukiye. Yesu iyo yakubitwaga ntiyarebaga amayetaje azaba yubatse Kigali, iyo yakubitwaga ntiyarebaga amashanyarazi azaba hari, iyo yakubitwaga ntiyarebaga iterambere rizaba rihari, iyo yakubitwaga ntabwo yarebaga ubuvumbuzi bw'amatelefone n'ikoranabuhanga rizaba rihari, iyo yakubitwaga ntabwo yarebaga iterambere isi izagira. Haleluya, haleluya, haleluya. Yarakubitwaga akabona itorero, yarakubitwaga akareba abantu bari kubwiriza bari kugenda ibihugu by'amahanga. Yarakubitwaga kubona itorero byo bikamunezeza. Yego, ntabwo yakubitwaga ngo arebe abazakora ubukwe, byose ni ibiki? Ntabwo yakubitwaga ngo arebe abazagura imodoka, ntabwo yakubitwaga ngo arebe abantu bambaye bari kwambara barangije za kaminuza, ntabwo yakubitwaga ngo arebe muri gukora ubukwe, ntabwo yakubitwaga ngo barebe murimo murabikuza amafaranga kuri banke, ntabwo yigeze akubitwa ngo arebe iterambere ry'iyi si, kuko biriya bifata nk'ibibambwe. Yarakubitwaga akareba itorero. Ndi kubaza murokore, mu nkoni zawe, mu kaga no mu makuba wicayemo uyu munsi, iyo uhuye na kagureba iki? Araho wagahuye n'akago kagira ngo ibihembo birangirira ku birayi, ibihembo birangirira ku mashuri, ibihembo birangirira ku bagabo no ku bagore, mu kurongora no kurongorwa, ntabwo ariho birangirira. Hari undi mudugudu utarengerwa, hari umudugudu utarengerwa, hari umudugudu utabamo korona COVID-19, hari umudugudu utabamo abagome, hari undi mudugudu utagwamo imvura itwara amamodoka, hari umudugudu udaterwa n'imyuzure, hari umudugudu, hari amazu meza atabaho towa. Haleluya, haleluya. Hari ahandi hantu. Yesu nashimwe. Amena. Hanyuma Yesu ngo kubwo kureba itorero arihangana. Haleluya, Mana ishimwe. Hari undi mudugudu, hari umudugudu utabamo impanuka, uwo ni umudugudu utarubatswe n'amaboko y'abana b'abantu, ntago ba enjeniyeri bo muri iyi si aribo bawubatse. Ni umudugudu wubatswe n'Imana, ni umudugudu uteye ubwoba, amazu y'inaha akomeye
inkongi y'umuriro iyo yabaye barashya umwuzure wazabaga agahirima umutingito wazabagahirima agakomye kose ariko harundi mudugudu utajyugwa utajyuhirima hari umudugudu wubatswe n'Uwiteka maso yacu ntakagarangirire ku bintu bizarangira kandi ntitukarebe ku bintu by'inaha hafi Imana ishimwe ni inkomeza iki cyigisho nzababwira ngo icyo yanditse yaracyanditse ariko iki ngiki ntago ndi bugikomeze ahubwo hari aho ushaka gusubikira mureke mbabwire hari undi mudugudu hanyuma se mbabaze ko Yesu atigeze twihakana igihe yakubitwaga wewe umaze kwihakana Yesu kangahe umaze kwihakana Yesu kangahe baburetse nimureba yuko bongeye guhagarika ubukwe ibi ni ibipimo ku barokore tagira ngo ni ibipimo ku bapagani nubundi basanzwe bisambanira kuba bagenda badakoze ubukwe ntacyo bibatwaye ntimureba ntimubone ko korona yateyemo ejo ubundi bakaba baravuze bati ubukwe bube buhagaze kubera ikibazo twese tuziranyeho uba bari bafite imishinga y'ubukwe muraje mujye kwishyingura uzira kamanyo k'umutsima muraje mwishyingure hanyuma buramwihakanye uzi ukuntu muri kwihakana Yesu iyo ukubiswe n'umubiri wa musorewe uhita umwihakana ukamuteza abakobwa wakubitwa n'umubiri wa mukobwa we ukamuteza abasore kuki muri kwihakana Yesu kandi mwebwe atarabihakanye ndabinginze mwimwihakana ntiyabihakanye wimwihakana ntiyakwihakanye yarababa yarakomera ntiyakwihakana yarakubiswe ariko ntiyakwihakana bamuzungurije umutwe ntiyakwihakana bamutesheje agaciro ntiyakwihakana wimwihakana ihagarareho kandi ukomere wimwihakana wimuteza abantu ntiyabaguteje wimwihakana mu ntambara zawe wimwihakana ngo ujye kwiba kugira ngo urye wimwihakana kugira ngo ubeshye wivane mu kaga wimwihakana ujye mu bapfumu kugira ngo ukire uburwayi wimwihakana wijya kwaka imiti y'ishaba wimwihakana mama wimwihakana ntiyakwihakanye papa wimwihakana urubyiruko mwimwihakana abashumba mwimwihakana ntiyabihakanye ureba imyaka umaranye na Yesu ntigeze kwihakana ntiyagutaye mu nzira ntiyagutaye yabanye nawe bihe byose nawe wimwihakana reka nkubwire ibyo kurya by'umunsi umwe wibigorana agakiza kandi agakiza wahawe wikagereranya n'ibintu byo muri iyi si bizazinganwa n'isi bikazingwa nk'umwambaro mu nyemerere two kwihakana Imana mu bushomeri bwawe wimwihakana mu bukene bwawe ugera ukabura n'amavuta yo kwisiga ukabura umwenda wo kwambara wimwihakana no kubona y'ubukode biragoye nabura wenda bazagute hanze ngewe barahantaye nimba ari muri 2017 banaye hanze nabuza yo kwishyura ariko sinigera nihakana Imana yanjye nuhura n'akaga ntuzamwihakane ntuzarambika agakiza hasi nk'uko njye numva abandi babivuga wimwihakana ntiyakwihakanye ndakwinginze ndabwira abantu bihakanye Yesu ngo nabababarire ariko nonaha utekereze mu mutima ishuro wa mwihakanye ukabeshya ishuro wa mwihakanye ukamugomera ubizi ishuro wa mwihakanye ukavaho yagushyize ishuro wa mwihakanye amasezerano mwagiranye ukayata ishuro wa mwihakanye kubera isi yakubabaje ishuro wa mwihakanye kubera ubuzima bwa kuriye bwira Yesu ngo numbabarire narakwihakanye hanyuma nkwihakana utaranyihakanye tugiye gusenga Imana mana ya Isaka na Yakobo Imana ifite imbaraga n'imbabazi bivanze Imana ibabarire ikibagirwa se w'umwami wacu Yesu Kristo tuguhaye icyubahiro kandi tugushimiye uyu mwanya ntabwo batwihakanye turinde ko kwihakana sengiye abantu bose bakurikiranyira ijambo ribubake kandi ribahindure ribimure ribatuza ahandi hantu h'umwuka iri jambo rishora imizi kandi ryene imbuto kugira ngo benshi bashonze bajye bariryaho mu izina rya Yesu rifite ubutware uriherekeresha imbaraga z'umuriro z'umwuka wera iri jambo riherekereze gukomeshera kwawe guteye ubwoba iri jambo rihinduke ry'igiciro n'umumaro ndagushimye kandi kubwira ijambo ndakunezerewe kudushyigike kandi uhinduye byinshi nkomeje gusengera isi n'abayituye ngo bashyigikire ubaramire kandi ubarengere ubarwanirire ukureho ibyago n'ibyorezo ni wowe dutegereje niwe turindire tone kujya neza kwa mu izina rya Yesu amen mbifurije amahirwe masa yo kutihakana Imana amen.